Blog Talk Radio. radiyo ishakwe ijwi rya rwanda freedom movement ivugira i washington dc dufite saa 11 z'amanywa n'iminota 4 isaha za washington, tukagira na saa 11 z'amanywa nanone n'iminota 4 isaha z'i Buruseli n'i Kigali. Uno munsi turi ku cyumweru tariki ya 22 Ugushyingo mu mwaka wa 2020.
tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro twise Tom Byabagamba na Frank Rusagara barazira iki, Kagame ni muntu ki. Icyo kiganiro makigizweho nanjye Joseph Ngarambe hamwe n'umutumirwa, cyane cyane umutumirwa wo kuri radiyo yanyu ariwe Dr Theogene Rudasingwa. Muvandimwe Theogene rero nakubonye muri studio mu kanya, reka nze gufungura mikoro noneho usuze inshuti zaradishakwe ziriho zitwumva, noneho tubone gutanga ikiganiro. Mikoro yafunguye muvandimwe Theogene. Uranyumva Joseph? Ndakumva neza cyane. Urakomeye aho ngaho? Tumeze neza, turaho turarwanya covid uko tubishoboye, tunasenga n'Imana kuko itoroshye. Nibyo, n'aha ngaha yaratuzambaje cyane kandi yongeye kuzamukana ubukana hamwe, ndetse bavuga ko birenze no mu kwezi kwa kane cyagiye ibintu bicika. Nuko rero inkuru nziza ari uko bavuga ko vaccine yabonetse vuba, bazatangira urukingo ko bazatangira kurukoresha. Ubwo niyo nkuru nziza, naho ubundi covid yo irabandanya. Ubwo nagira ngo ngusuze Joseph, nsuze n'abakurikirana radiyo n'abakunzi ba radiyo yacu, ubwo twatangira ikiganiro. Urakoze cyane rero, nk'uko abasomye wenda ku rubuga rwacu babibonye, ugiye kugeza ku bakunzi baradishakwe ibitekerezo ukunze nako waravuze uti ni ibitekerezo byanjye bwite ku bibazo bimaze igihe hagati ya Colonel Tom Byabagamba wahoze akuriye ingabo zirinda Paul Kagame, kimwe n'ibibazo kuko muri ibyo bibazo ari kumwe na General Frank Rusagara, akaba na muramu we. Frank Rusagara General nawe akaba birumvikana yaragize imirimo inyuranye kandi ikomeye mu gisirikare cya RPA cyangwa APR uko bayitaga, igisirikare nyine cyo mu Rwanda gisigaye cyitwa RDF. Ijambo rero ni ryawe, ariko haba mu ntangiriro cyangwa haba mu kurangiza kino kiganiro, nagira ngo abakunzi bacu babuze no kubabwira icyo utekereza kuri ya ntambara yubuye, intambara hagati y'abaturage ba Ethiopia, abo mu karere ka Tigre n'abandi basigaye mu by'ukuri, na leta mu by'ukuri, leta ibumbye, guverinoma federale ya Ethiopia. Wagira kuko nzi ko kariya karere ukazi neza, Afurika urahizi, politiki yo muri Afurika uri mu mpuguke mu mahanga bayo. Ikindi cyo hariya muri Ethiopia twize no kuganira aho namwe mwaga mujya mukiri ku rugamba, mujya kugerageza gushaka amajwi nyine mu bandi banyafurika, ariko birumvikana niyo Ethiopia mutayibagiwe. Ethiopia binavugwa ko yagize uruhare runini cyane mu gufasha FPR, niko bamwe babivuga, kuko urabizi neza, wajya n'icyo nabivugaho, bamwe baravuga ngo harimo n'abasirikare ngo baje kurwana muri APR ariyo RPA, ngo mu gihe cy'ifatwa rya Kigali ngo harimo n'abanya-Eritrea n'abanya-Ethiopia, simbizi njye numva bivugwa. Wanahera koko ubizi neza, ugira n'icyo ubwira abantu, kuko abanyarwanda benshi bakunda amakuru y'impuha, bakirinda no kubaza bakwiye kubaza. Ijambo ni ryawe rero, nagutindiye. Urakoze Joseph, uracyanyumva? Ndakumva neza rwose. Urakoze cyane. Reka wenda bariho natangirira kuri ibyo bya Ethiopia, kuko ni ibintu bigezweho kandi bibabaje cyane. Ni inkuru ibabaje cyane, kuko buri gihe iyo uvuga imvururu bene izo ngizo, ubwo uba uvugamo impfu z'abantu z'abanyafurika, uba uvugamo guhunga, uba uvugamo kuvanwa mu byabo, impfu nyinshi, cyane cyane mu gihugu cyakunze kurangwa n'intambara igihe kirekire, kuva Haile Selassie yavaho. Ngira ngo sinibuka neza, wanyibutsa Joseph, banza ari muri 73 cyangwa 72, sinibuka neza.
sinzi niba wowe ubyibuka igihe Emperor Haile Selassie yaviriyeho. Nari muze gatoya nari nashyize muri mute ndumva ari 74 cyangwa 74. Reka wenda ntangire kuri twa anecdote tubiri kwerekana ukuntu nzi Ethiopia, uretse ko nakurikiranye nyine iby'amateka ya Ethiopia, kandi natwe intambara ya FPR yatangiye nabo mu by'ukuri bafashe ubutegetsi muri 1991. Bariya abo ngabo ubu ngubu bahindutse inyeshyamba bari mu gishugi barimo bahiga, nibo bafashe Ethiopia muri 70. Niyo vaccine mbese urebye intambara yo muri Ethiopia yaje kuvanaho Mengistu, uriya mu Marxist mu communist nyine wategetse Ethiopia, ikaziramo n'intuza n'abanyamerika, hakaziramo n'icyo gihugu kera twitaga abasoviet. Mbese habaye intambara z'inkunduro, kandi ku ruhande rumwe hari abo ngabo ba Tigre ariyo faction TPLF ariyo faction ikomeye cyane, ku rundi ruhande hari bariya bo muri Eritrea bari bayobowe na Isaias Afwerki. Muri Ethiopia bari bayobowe baje kuyoborwa nyine na nyakwigendera Meles Zenawi. Ubwo rero tugifata i Kigali, ibyo ngibyo wenda byo abantu bavuga ngo abanyethiopia Eritrea ngo baje gufasha FPR, byo barabeshya. Ni ibintu bene ko babandi nyine batajya bemera ko batsinzwe n'inkotanyi, bahora babitwerera abandi ko bigomba kuba ari Abanyamerika, Abongereza, abonzi bo bafashije FPR kandi bakayifashe neza kugera ku ntego zayo. Ni Abanya-Uganda, ni ingabo za Museveni n'ibikoresho bye, nuko yatushyigikiye mu rwego rwa politike na diplomasi n'ibindi. Ariko ibyo by'Abanyethiopia n'Abaeritrea ni ibintu by'impuha gusa abantu baba bavuga bidafite ishingiro na gato. Ubwo nkishaka nkirongora uyu mugore wanjye, uzi ko akunda abantu bavuga, sinzi uko babyita mu ntozo mu Kinyarwanda, ariko ibyo bita honeymoon. Mu kwezi kwa buki naramufashe, ariko ubwo kuko ibintu byose twabaga bishakamo efficiency, ushaka gukora ibintu byinshi, numvise nkwiriye kujya muri Ethiopia na Eritrea. Nari umunyamabanga mukuru wa FPR, kandi nyine twumva abo ari abantu b'abarevolutionneri nkatwe ba Isaias hamwe na Meles Zenawi n'ayo mashyaka yabo, ariko ndimo gushakisha kureba uburyo nko ku rwego rw'ishyaka tuzashobora gufatanya. Ariko ubu kuko nari maze kurongora, ngomba gutwara umugore wanjye muri honeymoon, nuko mutwara muri Ethiopia, mutwara muri Eritrea. Kandi ubwo aho namutwaye tukajya tugenda nkababaza ngo bazadutware ahantu bagiye banyura, nk'ukuntu mbese FPR batwara abantu ku murindi, bene ibyo ngibyo. No muri Zandage, muri Zandage. Umugore yaje no kubimbwira nyuma, hari ahantu ho twageze muri izo ndake zo muri Ethiopia, tuzamuka ndeba uwo mugore wanjye yambaye bene za nkweto z'abadamu nyine, yambaye neza, nkavuga uyu mukobwa w'abandi koko aha hantu namuzanye gukora iki? Ibi bintu ko atabibaye. wari inyeshyamba wowe kugira ngo n'abandi bose ni inyeshyamba. Na Eritrea nuko tujyayo, tukajya guhura na Isaias umuperezida waho, tukavuga mbese ibintu ukuntu ibyo baciyemo, natwe nkamubwira ibyo twaciyemo. Iyo ni anecdote ya mbere inyibutsa nyine uko ibintu bihinduka vuba mu gihe cy'imyaka 25-30, kuko iyo ni imyaka mikeya mu mateka y'igihugu. Kuko nyuma Ethiopia yaje kurwana na Eritrea, urabyibuka muri 1998 kugeza mu 2000. Ubwo Kagame na Museveni bigeze kunyohereza jyewe na nyakwigendera Kategaya wari wungirije minisitiri w'intebe muri Uganda. Tujyayo tujya guhura nawe, tujya guhura na Meles Zenawi na Isaias
kubabwira rwose ngo bakoreshe ibishoboka byose bavugane iyo ntambara ye kubaho. Tujyayo turifata, tujyayo duhura na Meles. Muri make aratubwira ati Isaias yakoresheje ijambo ngo he stabbed me in the back. Ni nk'umuntu mbese ugukubita inkota mu bitugu cyangwa se mu mugongo. Niko yabivuze, kandi nyine abantu bavuga ko abari aba Tigre bafitanye isano nabo ba Isaias muri Eritrea. Tuvayo tujya kureba Isaias, nawe atubwira atyo, aravuga ngo Meles ngo narabafashije kuko bo bari bamaze igihe kirekire, abo muri Eritrea batangiye muri za 60 bari bamenyereye iyo ntambara igihe kirekire cyane. So akavuga ko babafashije mbese mu kuvanaho, mu kurwanya ubutegetsi bwariho muri Ethiopia, uretse ko bo bari baratangiye barwana n'uwo Emperor Haile Selassie wavuyeho, bakarwanya na Mengistu bakamuvanaho. Yari fact ikomeye cyane muri iyo ntambara. Wakavuga ati Meles ati naramufashije, ati reba ibyo noneho yankoreye, yarampinda. Ni nko kuva yampaye inyituro niyo ngiyo nyine mubona, kandi ubwo bapfa nyine akantu k'agace ahantu hitwa Badme. Hari ntushobora no kuhabona n'igiti, ushobora n'amabuye gusa, ngo nicyo bapfaga. Dusubiyeyo nabwiye Kagame muri iyo raporo twatanze na Kategaya, mubwira nti bagomba kurwana byanze bikunze, kandi koko niko byagenze. Bapfushije muri za estimates bavuga ko bishoboka ko impande zombi zaba zarapfushije ubishyize hamwe hafi abantu 300,000. Iyi ntambara rero y'ubu ngubu yaho hariho leta irwanya nyine icyo gice cya TPLF cyavanywe muri leta. Urumva nibo bari leta kuva muri 1991 kugeza imyaka 2 ishize uyu Prime Minister B ajyaho, ariko nawe yahoze nyine ava muri iyo coalition yategekaga. Ariko TPLF niyo yari leta. Ni nk'uko wavuga ngo FPR yavuyeho ngo ariko ngo arifatanyije na PL na PSD na byose ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko TPLF niyo yari leta. Na biriya byose bashyonyagiza ko Ethiopia yagizeho bimwe biteye nk'iby'u Rwanda, uretse ko byo ari economy nini, ni miliyoni zirenga 112, uvuga 109 cyangwa 112, ni economy nini. Ibyo niba ari aba TPLF babyubatse. Ubwo rero bari bagiye iwabo, basubiye iwabo muri Tigre, kubera ko nyine bigometse bakavuga ko ubwo amatora atabaye nk'ukuntu yari ateganijwe kuba bakoze amatora. Bisa rero nk'aho ari ukwigomeka. Ni uko nguko intambara yatangiye. Nicyo kikwereka rero ko nta byinshi mfite kuvuga, uretse ko harimo ibintu byinshi bidakomoka muri Ethiopia ariko bikunze kubyara intambara muri Afurika. Icya mbere ni uko ubu hashize imyaka myinshi Abanyamerika, cyane cyane Abanyamerika, ngo muri ya ntambara yabo barwanya terrorism, cyane cyane muri Somalia barwanya na za Al-Shabaab, ibihugu 3 byo bashyize ku ibere cyane, harimo Ethiopia, harimo Uganda, harimo n'u Rwanda. Wibuke ko igihe cya Clinton hano bajyaga bavuga ngo mbese ngo aba muri nkiri ambasaderi hano muri za 1996, 1997 bavuga ko mbese abayobozi bazacungura Afurika, new breed of African new generation, bakavuga Isaias, bakavuga Meles, bakavuga Museveni, bakavuga na Kagame. Abo nibo bazacungura Afurika. Nyuma rero ubu ngubu nyine hashize imyaka, kubera biriya byabaye bya 9/11, bya Al-Qaeda n'izi groups zagiye zivuka muri Afurika nka za Al-Shabaab,
Ethiopia yari ahantu mbese abanyamerika batanga amafaranga menshi n'abasirikare babo nk'uko hari n'abasirikare ba Uganda aho ngaho muri Somalia muri iyo ntambara nyine bariho barwana. Icya kabiri ni uko hari amazi y'umugezi wa Nile, River Nile. Yego. Nayo ni ikibazo gikomeye cyane hagati ya Ethiopia hamwe na Misiri na Egypt. Na Misiri. Yego. Kuko bariho kubaka damu harya mu urugomero. Renaissance Dam yazanye mbese umwuka mubi cyane hagati ya Ethiopia na Egypt, kuko Egypt yo imyaka ibihumbi 2,000 igihe cyose ubuzima bwa Egypt bushingiye kuri uriya mugezi, ikawufuhira cyane rero wa Nile, bigasa nkaho uwo mugezi ari uwayo, kuko ibindi bihugu biri hejuru iyo ngiyo nyine nka za Egypt na za Sudan na za Uganda, yewe natwe ugiye kureba kuko amazi yacu nayo aragenda akajya muri Lake Victoria niho umugezi uturuka, barawufuhira cyane, bigasa nkaho ariko ubwo wenda ngiye mu bindi gutanga position yanjye, ariko icyo navugaga ni uko Egypt na Ethiopia ubu ngubu barebana ingwe, kandi iki gihugu Amerika cyarafashe uruhande muri administration, cyafashe uruhande rwa Egypt. Iyo ni factor ya kabiri. Factor ya gatatu ni uko abashinwa bamaze gushyira bashoye imari mu buryo buhambaye cyane, ku buryo bavuga n'ubu ngubu aho tuvugira ko hari nk'amaproje nka 400, igiciro kigiye muri za biliyoni z'amadolari. Mbese ikigereranyo ni uko investissement zose bakora muri Afurika, Ethiopia itwara 60%. Tekereza wavuze urwo rugomero rw'amashanyarazi rukomeye cyane ruzaba ari urwa mbere muri Afurika, ariko hari n'umuhanda wa gari ya moshi ukomeye cyane hagati ya Ethiopia na Djibouti ukomeye pe. N'ibindi bikorwa remezo bikomeye, kuko muri Ethiopia bafite biriya bita za tram nyine bya kijyambere nk'ibyo mu mijyi ikomeye yo mu Burayi cyangwa muri Amerika, za tram n'ibindi nk'ibyo, kandi bakesha byinshi abashinwa. Factor ya kane ni uko na za World Bank amaproje bafite muri Ethiopia ni amaproje hafi, ubu ngubu hari amaproje ngira ngo bavuga hafi biliyoni 11 z'amadolari bafite za portfolio, amaproje menshi muri Ethiopia. Factor ya gatanu rero tutibagirwa ni factor ya Eritrea, kuko urumva Isaias yanganaga urunuka na TPLF na Meresize nawe n'abasigaye bayobora TPLF, ariko ntibuzuraga na gato. Aho uyu Prime Minister yagiyeho rero agirana amasezerano y'amahoro na Isaias, urumva rero muri iyi ntambara biranavuga yuko abona n'igihembo Nobel, abona n'igihembo. Ni bya bindi nyine rimwe na rimwe abanyamahanga batareba kure, gusa umuntu agira atyo akavuga bati yakoze ibitangaza reka tumuhe ibihembo. Urumva rero ubu biravuga yuko Eritrea nayo iri mu ntambara, iri ku ruhande rwa leta ya Ethiopia, kuko barimo kurwanya umwanzi umwe, bararwanya TPLF. Ikindi rero factor ya gatandatu navuga ni factor y'ukuntu politiki ya TPLF yari yarazanye muri Ethiopia. Ubundi Ethiopia nyine yari ni federal, ni ukuvuga ngo bagiye bareba ko kuko hari za tribes nyinshi, Amhara, Oromo, Tigre n'abandi. Igihugu kigizwe na za leta zigenga, za leta z'ubumwe.
hari tansiyo kuko nk'abariya bagiye bayobora Ethiopia kuva kera cyari igihugu koko gihangange ntikigeze kinakolonizwa mu gukolonizwa wenda igihe gitoya abataliyani muri za 1935 ngira ngo hari uko bigeze kugera n'icyo ariko bavayo nabi ariko Ethiopia ni igihugu dusoma muri Bibiliya kimaze igihe kirekire cyane. Hariho rero abavuga ko iyo kuba ari igihugu cyagira isura imwe yego aho ngaho za province zikaba zishingiye ku moko zikaba zagira wenda autonomy ariko abandi bagashaka nka za Tigre n'abandi bakumva bakwiriye kugira nyine ubwigenge busesuye. Hariyo tansiyo niyo ni politiki ariko ahanini nuko bya bindi byo tumaze iminsi tuganira kandi tuzakomeza tuvuga kuri elite zo muri Afurika. Ibyo tuvuga mu Rwanda imyifatire ya za elite uko tubivuga mu Rwanda iryo somo warishyira no muri Eritrea ukareba uko Isaias Afwerki uko yayoboye igihugu uko akiyoboye kuva yafata ubutegetsi ukagenda ukagera muri Ethiopia ukavuga Sudani y'Amajyepfo uko byayigendekeye ntiramara n'imyaka 6 ibonye n'ubwo bwigenge ariko abarwanye nibo bisubiranyemo ariko abaturage akaba ariho bahakubitirwa cyane bahababarira cyane. Ukagenda ukajya nyine izo za Uganda ukajya mu Rwanda ukajya muri Congo ukajya hari iryo somo rikomeye cyane kuri za elite ariko ibya Ethiopia ni ikibazo gikomeye cyane kuko intambara yo muri Ethiopia izaba inkunduro kuko nta umuntu wanyemeza ko ngo leta ya Ethiopia ngo izakoresha intwaro gusa ngo igatsinda bariya ba TPLF barwanya intambara z'inkunduro bagafata igihugu bakakitegeka hafi imyaka 30 ngo bazatsindwa hashize imyaka 2 gusa mu by'ukuri bavuyeho 2 gusa ni imyaka 2 gusa. Ni ikibazo rero Joseph gikomeye cyane abantu hirya no hino ku isi barimo gukurikirana ariko ingaruka zacyo zizagaragara birenze imipaka ya Ethiopia kizagira ingaruka cyane muri Afurika muri biriya bihugu bikikije kandi murabona ibibazo by'impunzi ubu ngubu hari impunzi z'Abanyetiyopiya zirimo kuva muri biriya bice nyinshi mbese hari crise ikomeye cyane muri Ethiopia. Numva ari ibyo bice keretse niba ari icyo nyunganiraho Joseph. Urakoze cyane nakunganira gato ariko nanakubaza kuko ibyo muri ako karere urabizi cyane hari wari uvuze nyine ikintu mu by'ukuri kitagombye kuba kinadutunguye kuko hari ibintu byatutumbaga muri Afurika iriya hari intambara mu by'ukuri umuntu yavuga ko iteruye hagati by'umwihariko hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Abashinwa intambara ishingiye ku bibazo by'ubukungu. Buri wese yavuga ati muri kino gihe biratutumba hari aho bizaturika habimo intambara habimo amakudeta ariko nubwo bavuga ko ari abanyagihugu babikoze harimo n'ukuboko kw'amahanga. Urakoze rero kuba wanavuze ko izo nyungu z'amahanga ziri muri Ethiopia umuntu akaba atakuguma gusa kureba ibyo bibazo bisanzwe hagati y'Abanyetiyopiya ubwayo n'uko leta yayo iteye yanavuga ati nta kuboko kw'amahanga kuri muri ibyo. Ntararangiza rero ibyo ngibyo wenda akantu ka nyuma njya mbona mu Banyarwanda nabo bariho bakora isesengura ry'iyo ntambara mu maradiyo anyuranye harimo n'ababona Kagame hose bavuga bati Kagame afite inyungu muri Ethiopia, Kagame afite inyungu muri iyo Tigre ariko akanazigira muri iyo leta nyine iriho n'ubu ngubu ubwo bucuti bafitanye ngo nawe wenda ngo ntiwamenya. Ntekereza ko ari ukumuha imbaraga zikabije wagira icyo ubivugaho gikeya noneho tugakomeza ikiganiro ku yindi ngingo twagifatanyije. Ugize neza Joseph, nibyo koko Kagame ukuboko kwe ni kurekure
ntabwo wenda inyungu nzibonamo nk'izo ngizo zihambaye nk'iz'abashinwa na misiri kuvuga Egypt n'abanyamerika n'iki, ariko hari ubutwererane hagati ya Ethiopia n'u Rwanda cyane cyane mu rwego rwa gisirikare, ku buryo iki niba hari n'abatakizi, ku buryo amakuru tuba dufite n'iki byose kandi nzi neza ni uko n'indege zimwe zo Kagame agenda agura bene izi ngizi mbese z'intambara bajya kuzihisha, bajyaga bajya kuzihisha nako ntabwo bajyaga bazibika muri Ethiopia. Hari n'abanyeshuri benshi mu rwego rwa abasirikare nyine barwanira mu kirere Air Force bakunze gukora za training muri Ethiopia, imyitozo muri Ethiopia. Ubwo izo ndege umunsi habaye wumvire uwo nawe ni umutungo w'abanyarwanda, umuntu nyine agira icyo agafata akajya kubitsa, ariko urumva habayemo guhomba n'ibyo bintu y'intambara yatangiye ntabwo umenya uko irangira, n'iyo byangiritse ese ubibazane. Twabibaza Kagame ngo uyu musoro w'abaturage b'abanyarwanda batanze wo kugura izo ntwaro wahereye, icyo ngicyo kiriho. Ikindi cyo navuga cyo nzi cyo ni uko mu bihe bya za Tristar Investments iriya kampani yo Kagame yita ngo ni ya FPR ariko yahindutse kampani yitwa Crystal Ventures, ni uko Eritrea nabo cyama cyabo ishyaka ryabo EPLF nayo yashatse gukora za investments, bagura amakamyo menshi ngo azajya mbese atwara ibintu kuva za Mombasa cyangwa se na za Dar es Salaam ndetse n'izo wenda na za port z'iwabo iyo ngiyo, mbese nka joint venture na Tristar Investments, ariko byaje guhomba ntaho byageze ibyo kuko n'abacuruzi bifitiye udukamyo dukeya n'ibyo byose bya FPR nta bintu byinshi byo byari bihari byo kuvana mu Rwanda cyangwa se byo kuvana ku myaro. Ibyo byo nabyo ndabizi ko byabayeho. Ayo makamyo yari ya Tristar, yari Tristar no yari Eritrea, company Eritrea nibagiwe company haje amakamyo menshi abantu wenda bari mu Rwanda icyo gihe bajyaga bayabona, ariko byagomba kuba ari nka joint venture hagati yabo na Tristar Investments, ariko byarahombye bavanamo amakamyo yabo barigendera. Ibyo rero icyo nzi cyo ni uko urumva ibyo byose ari ubwo butwererane bwa Ethiopia n'u Rwanda bwari bushingiye kuri TPLF, abangaba bahindutse inyeshyamba urumva, ariko urumva ni ibya leta, ni ibintu ni ibya leta, ariko ubucuti ugiye kureba bwari hagati ya TPLF na Kagame ntabwo wanavuga ngo ni ubucuti ngo hagati ngo FPR. Ni n'abantu bake cyane bajya bamenya ibintu nk'ibyo ngibyo biba ku rwego rwa gisirikare, byari by'amaferi amabizinesi n'iki, byaba ibyo ngibyo bya gisirikare muri cyama nta muntu uba ubizi. abo ba Francois bazivamo ntabyo baba bazi, n'abo ba Tito bihinduye za vuvuzera nta kintu baba bazi, ariko ni ibintu bikorwa na Kagame n'abantu babiri batatu gusa baba babizi. Ibyo rero icyo nzi cyo Kagame agomba kuba ari muri dilema mu kinyarwanda wakita iki iyo dilema, kuba nko mu mayira abiri, ni amayira abiri kuko, ariko rero iyo umaze kumenya nibyo mu kanya tubwo nibyo tugiye kujya tuvuga iby'abanyarwanda. Kagame nk'ukuntu twagiye tubivuga ni nk'amarayi, aho abona inyungu ze niho ajya. Nubwo ibyo byose yabikoranye na TPLF, ariko kuko ubu ngubu bahindutse aribo bari mu mwanya udafite ingufu,
ubwo yibereye kumwe uzabona azaba ari ku ruhande rwa Ethiopia. Byanashoboka ko ibintu byanakomeye ubwo ashobora kubatiza umurindi nyine abo ku ruhande rwa leta. Ibyo kuvuga ngo yakoresha uwo mwanya we yari afite kuba bazi ngo nibura abahuze, ntabwo ariko Kagame ateye. Kagame ni opportunist, ahora atekereza aho inyungu ze ziri. Ntabwo rero ntekereza ko ashobora kugira uruhande rwo yavuga ngo azahuza izo mpande zombi ngo bumvikane barebe ibyo bashobora kuba bahuriraho kugira ngo barangize ikibazo cyabo mu mahoro. Ntabwo iyo rero simbona ko Kagame ashobora kurukina. Ashobora kubyita kuko ni nka biriya byo muri Congo yamenyereye, na za Sudani uko yohereza nyine abasirikare muri biriya bya peacekeeping. Ubwo hagomba kuba hari abazungu barimo kumutereta bamubwira ngo ariko wowe ngo bariya abantu ngo bo muri Ethiopia urabazi ngo ese ntiwafasha kubahuza. Ashobora no kuvuga ko ngo ndabizi ngo nzabahuza, just kugira ngo akomeze nawe yumve ko ariko ntabwo ashobora kuko ni opportunist. Ni opportunist, ntabwo ashobora gukora bene. Yego tuzabigarukaho wenda twizere nako intambara ubwo yatangiye bariho barasana kuvuga ngo bizahagarara vuba biragoye. Ubwo tuzagenda tubigarukaho. Urakoze cyane. Noneho rero mu kiganiro mu by'ukuri twari twateguye uti Tom Byabagamba na Frank Rusagara barazira iki? Kagame ni muntu ki? Mu kanya ruvuze uti ni opportuniste, ni rutemayeze. Ubwo nabyo uraza kongera ubigarukeho. Ariko rero Tom Byabagamba, Colonel Tom Byabagamba wamurindaga, na General Frank Rusagara muramu wa Colonel Tom Byabagamba, nawe wagize imyanya ikomeye, bakaba baravuga ko ari n'umuntu w'umuhanga cyane, nyine bafataga nka reference mu bantu b'abahanga. Abo barazira iki? Barapfa iki na Kagame? Kagame akaba ari muntu ukiri watangiye kumuvuga ijambo n'iryawe. Murakoze cyane Joseph. Nakomeje ko navuze ko nakubwiye ko nshaka ko twagira akapozi kuko turacyafite bya biganiro twatangiye kandi tuzakomeza. Twasezeranyije abantu abakunzi ba radiyo. U Rwanda ruragana hehe? U Rwanda ruragana yes. Kubera ko ahanini hari igihe dukomeza tukavuga ibi bintu byo twita politiki byaturondogoje, kandi nta n'ukuntu bitaturondogoza kuko ni ubuzima bw'igihugu cyacu, ni ubuzima bw'abanyarwanda, kandi mu mateka mabi cyane iyo duhuriyeho n'ubuzima, ibintu by'ubuzima bubi turimo, buri munyarwanda wese arimo muri iki gihe, yaba mu gihugu cyangwa hanze yacyo. Birakwiye rero ko duhora turondogozwa na politiki. Hariho n'ababiduseka, ariko n'ibyo tujya tuvuga nyine by'uko ngo ibi bivumvuri. Wigeze kumva nyine Kagame atunegura ko tuvugira ku maradiyo ya interineti ko ntacyo bivuze, ariko bifite icyo bivuze. Niyo bimuhagurukije akagira n'icyo abivugaho, ubwo biba bifite icyo bivuze. Ariko nakomeje muri iyi minsi gutekereza, gutekereza ni nk'umuntu uriho utekereza ibitekerezo bye atanabiyunguruye, avuge ngo ndaza gukora iza point. Ntabwo iki kiganiro ntabwo ariko giteye. Nifuje ko nakora iyo reflection, gutekereza, ariko nshingiye ku bantu bonzi. Urumva ari Frank Rusagara, ari Tom Byabagamba, ari na Kagame, ndabazi cyane. Uretse ko twanakoranye, twari mu muryango umwe wa FPR, tukaba twari no muri icyo gisirikare hamwe cya FPR RPA. Ariko mu by'ukuri urabizi Joseph, abantu b'abanyarwanda
imiryango y'abanyarwanda burya iba ifite ahantu ihurira cyane. Uburyo bw'abanyarwanda wenda tuvuge nko mu 1900 sinzi uko twanganaga, ariko sinzi ko niba twari tugeze kuri, ndavuga abanyarwanda, sinzi niba twari tugeze kuri miliyoni imwe. Icyo kintu uzajya bishobora kuba itarageragaho. Bishobora kuba itarageragaho. Abantu rero nyine iyo nicyo gituma n'ibi bintu nyine iyo twazamuye tugaha indi ntera by'ubuhutu n'ubututsi n'ubutwa, ubundi mu by'ukuri iyo umuntu bitekerejeho abantu bangana batyo burya baba bafitanye isano hafi, uretse ko mperutse kumva kuri izi radiyo zahanze bavuga nyine ngo ko Kagame yapfuye, imwe yaje no kudutwera ngo Kagame ngo yarerewe iwacu, ngo hari ibintu byumva ukumva ukavuga utari kwa abantu ibintu nk'ibi ngibi babivanahe, ariko ugasanga hari abantu ibihumbi n'ibihumbi barebye iyo ntuza. Ntabwo Kagame yigeze arerwa iwacu, ariko sinigeze sinzi muri iyo miryango aho abantu bashobora kuba bahurira, simbizi, nta n'inyungu mbifitemo. Abo nzi ko mu by'ukuri umuntu wo nzi tugomba kuba dufitanye isano nubwo ntazi iyo ariyo neza, nzabaza neza, ni Tom Byabagamba, kuko nibuka na mama akiriho yajya avuga kwa Byabagamba, ariko ntibyantangaza uko abo bagabo uko ari batatu uko mbavuze, Kagame, Tom Byabagamba na Frank Rusagara, uretse iby'uko twakoranye ko abantu binashoboka ko bashobora kuba bafitanye isano. Cyane cyane rero abo nakoranye nabo uko uri batatu nakoranye nabo hafi cyane, cyane rero Tom Byabagamba hamwe na Kagame. Tom Byabagamba abantu nyine babona nyine Koneta Byabagamba bamuzi nyine nk'umuntu warinze ubuzima bwa Kagame, arinda ubuzima bw'umugore wa Kagame, arinda ubuzima bw'abana ba Kagame. Niba hari umuntu wakoranye na Tom Byabagamba, agomba kuba azi ko umwuka wo Tom Byabagamba yahumekaga kuva abyutse kugeza igihe niba yaranaryamaga simbizi, kuko sebuja databuja nyine uwo twitaga umukuru wacu Kagame, amasaha ye yo kuryama aba ku manywa, nijoro abafite agomba kuba bafite ibyo akora kandi ni byinshi. Iyo uzi ibyo Kagame haba ibyiza akorera igihugu cyangwa n'abanyarwanda, n'ibibi bitari bike ibyo akorera abanyarwanda, ibyinshi nyine iyo ukoranye nawe wiga kumenya ko muri iryo joro nawe uzaba uri kuri standby, ugomba kuba uhora uri ko ari buguhamagaye igihe icyo ari cyo cyose. Wumve rero nka Tom Byabagamba yagiye mu gisirikare ari umwana, njyewe namumenye aho ngiriye muri FPR, ngiye mu gisirikare, ariko Tom Byabagamba ni generation yaba ubu ngubu ntibakiri abana, ubu ngubu bose ni Tom ni abagabo bakuru, ariko bagiye mu gisirikare ari abana muri Uganda. Abo bana nibo baje muri kiriya gitero cyo muri 90 bakiri abana, ahanini mbese ari abantu ba military escort, babo ba fande, abo ba officers bariho icyo gihe, barimo nyine na nyakwigendera, bamwe ari aba nyakwigendera Fred Rwigema, abandi bayingana, Bunyenyezi, mbese abo basirikare bose bari bafite aba bana barangiye igisirikare, ariko ari bo twambukanye. Urumva rero ubuzima bwa Tom bwose yabuba igice ngira ngo hafi 90% mu buzima bwe mu gisirikare yabaye umuntu umenya mbese ubuzima bwa Kagame, umenya
aho Kagame agomba kuba ari igihe icyo ari cyo cyose, amasaha 24, iminsi 7, umwaka umwe ugahita undi ugataha. Umuntu umwe ugomba kumenya ibyo Kagame ari burye, umuntu ugomba kumenya ubuzima buri prive cyane, ubuzima nta buzima buri prive burenze kumenya ko umuntu agiye kwihagarika. Umuntu ugiye kwihagarika, Tom wumve niwe wapangaga iyo security no kumenya yuko niba agiye no kwihagarika ahantu yagiye muri public cyangwa n'ahandi, yewe no mu rugo rwe, kumenya ngo ninde uri burinde Kagame uyu munsi, uri burinde Kagame ejo, uri burinde aho Kagame ari buryame, aho umwana wa Kagame ari bujye ku ishuri, uko ari buveyo, uko aho umugore we ari bujye n'ukuntu ari buze kuvayo, uko yewe n'umuryango birenze n'ibyo ngibyo, no kumenya nyine n'uwo muryango wose wa Kagame. Kuri Rusagara ndaza kugira icyo mvugaho kuko ni character ikomeye cyane kuri Kagame, kandi igaragara muri sosiyete nyarwanda uko ibintu byifashe. Ariko cyane cyane rero iyo urebye nyine nk'ubuzima bwa Tom Byabagamba, ntabwo muri iki kiganiro sika kuvuga ngo hari ngo ibyo babarega, ngo kesi yabiteye ite, ngo ubucamanza ngo bwaciye urubanza rute, kuko ibyo byose biri fake. Ibyo Kagame yifuza, ibyo ashaka gukorera umuntu, nibyo ategeka ubwo bucamanza. Nanjye ndabiciyemo ndabizi, uretse ko jyewe nabigizemo amahire nkabinyuramo, ariko ubwo abaje inyuma yanjye, ubwo Kagame yarushijeho gufunga inate, aravuga ati abandi ntabwo bazabinyuramo, sinzabemerera. Umuntu rero wakurindaga atyo ukamushyira mu munyururu by'amaherere, ukamufunga uzi ko afite abana nk'abawe. Abana ba Tom Byabagamba ndabazi, abana ba Tom Byabagamba na Mary ndabazi. Abanjye bagiraga iwabo n'ababo bajyaga iwanjye aho twari dutuye, aho twabanje gutura nkiva hano Washington, hari aho bitaga Belgian Village. Ni jyewe na Tom twari tuhatuye, gusa hari n'inzu yindi ya Kagame, uko nta hantu hatagira iyo character nayo ndaza kugira icyo nyivuga, nta hatagira ibyo byiza aba yarisigiye. Ariko icyo si cyo nagira ngo mvuge. Umuntu uzi ko uwo muntu wakurinze iyo myaka yose, ufite abana nk'abawe, ukamutesha abo bana, ukamutesha umugore, ukamufunga, mu bantu bose bakoranye na Kagame nta wundi muntu ufite iyo role iri critical, mbese yo ku rwego rwo hejuru cyane, irenga iya Tom Byabagamba. Ntawe uhari. Ntabwo ari Kayumba, ntabwo ari nyakwigendera Patrick, ntabwo ari jyewe, ntabwo ari abandi bose bagiye bakorana na Kagame. Nta wundi muntu wagize role nk'iya Tom Byabagamba ifata ku buzima bw'umuntu ndani, ku muryango we, muri public cyangwa se mu buzima buri prive. Nta wundi muntu wari ushobora kurenga Tom. Ariko reba ntuza inyiturano yo Kagame, nubwo atari ibyo tugenda dushaka, ntabwo tugenda buri muntu agenda ashaka ngo nzakora kugira ngo bazanyiture, oya. Ariko no mu buzima, ni ukuvuga rero character ya mbere nagira ngo mvuge ya Kagame, kuko iyo urebye mu mateka yacu, muri ibi biganiro twatangiye tuvuga ngo ibibazo by'u Rwanda tubireba muri twa dutsiko twakunze kuyobora kugeza ubu ngubu, twayoboye u Rwanda. Ariko muri utwo dutsiko ahanini ibyo dukora bibi, yewe n'ibyo twagerageje tukakora n'ibyiza, ariko cyane cyane iyo ari ibibi ahanini
ubutegetsi kuko buba bushingiye kuri utwo dutsiko bushingira no ku muntu runaka, umwami runaka. Mu gihe cy'abakorone ubwo hari guverineri runaka, igihe cya repubulika ya mbere ni Kayibanda, iya kabiri ni kwa Habyarimana, ubu turi mu bya Kagame. Birakwiye ko buri gihe tugomba kumenya karagita y'umuntu. Uwo nguwo uri ku gasongero afite karagita ateye ate? Bose koko baba bafite ubushobozi bw'ikirenga bakica bagakiza, ariko ukibaza ngo ese karagita bafite ubundi mu busanzwe ni karagita iteye ite? Iya mbere rero nshingira uko yahemukiye Tom Byabagamba, icya mbere ni uko Kagame buriya ni umuntu utagira ijambo empathy mu cyongereza, ni ukuvuga ndisobanuye mu kinyarwanda empathy ni ukuvuga mbese kwishyira mu mwanya w'undi. Empathy nicyo bivuze mu by'ukuri, cyane cyane mu buganga no mu gifaransa ni empathy, abazi igifaransa mu kinyarwanda nicyo bivuze, wishyira mu mwanya w'undi, ubushobozi bwo kwishyira mu mwanya w'undi. Yego, nibyo kuko ureba impano cyangwa impano yo kwishyira mu mwanya w'undi, umuganga cyangwa se umufirimiye, umunasi, kugira ngo ugirire akamaro umurwayi waje akugana agusanga, ugomba kwishyira mu mwanya wo kugira ngo umwumve kuri urwo rwego rushobora kumufasha gutangira urwo rugendo narwo rwo kwifasha, rwo kwiyunga, rwo kugira ngo ubwo burwayi afite wenda bushobore kugabanyuka cyangwa se gukira burundu. Ukeneye icyo kintu cya empathy. Ikintu cya mbere cyo Kagame mu myaka nakoranye nawe ntigeze mubonaho nicyo kintu cya empathy. Urabyumva no mu mvugo ye, no mu bisubizo abatekerezo. Ushobora rero kubaka imihanda, ukubaka amagorofa, ukora ibyo bitangaza byo yimagina agerageza ngo kubaka nyine Singapore mu Rwanda, ariko iyo uri umuyobozi udafite empathy y'abaturage buyobora, ariko cyane cyane udafite na empathy ku bantu bakorana nawe, ku buryo Tom Byabagamba yakoranye nawe, icyo ni ikintu really nabonye ikomeye cyane. Nta muntu utagira intege nke ahantu. Twese buri umwe ugiye kuvuga ibye wavuga uti Theogene agira imbaraga aha ngaha, ariko hariya ahagira weakness. Na Joseph ni uko, na Kagame ni uko, na Trump uyu nguyu bashyiditse aha ngaha n'ibibazo biriho. Hari ibyo ashobora gukora ibyo abandi badashobora gukora, aho afite intege nke, ariko hakagira niko ikiremwa muntu niko duteye. Ariko ikitugira abantu kurusha ibindi byose, cyane cyane ikitugira umuntu ushobora kumenya akababaro k'undi, ni icyo ngicyo, niyo character ishingiye kuri empathy. Kagame rero nta empathy agira. Niba hari nuza, kandi hari n'igihe abyigamba mu buryo buri direct, mbese ko we ni nk'umuntu mbese ufite u Rwanda rubona nka factory, mbese uruganda rwaho ugenda ufata nk'ari abantu mbese bacukura amabuye, za diyama, zahabu, za kota n'iki, ku ruhande rumwe ugashyiramo ayo mabuye, ku rundi ruhande hakavamo ibyo ushaka ko bivamo. Ni nk'uruganda. We Kagame niko abona abanyarwanda mbese ko ari nk'ibyo bintu ushyira ku ruhande rumwe rw'urwo ruganda, bikabyara ibyo ashaka ku rundi ruhande. Icyo kimwe nyine avuga ngo ntibazamukunde bazamutinye, na kuriya kwigamba mujya mumubonamo buri gihe. Iyo yishe umuntu nabo yishe kera, ashyugumbwa bashaka kuvuga ati ni jyewe murangira mute, cyangwa se ati naramaze. Nicyo kintu cyo kutagira empathy no ku bantu bamwegereye cyane, ureba ahemukira
kandi mu by'ukuri ari bo babungabunze ubuzima bwe igihe kirekire cyane. Iyo ni karagita ya mbere yo kutagira empati. Karagita ya kabiri ya Kagame uyirebera kuri Frank Rusagara. Frank Rusagara ndamuzi cyane, n'abantu twese uko tuziranye, uko twabaye abantu bataragera, yaranduseho, ntabwo nabanye nawe mu gihe cyo kwiga muri Université za Makerere, ariko nyuma aho duhuriye mu by'urugamba naje kumenya, naho mviriye hano Washington nsubiyeyo, nakoze Kagame akiri vice perezida na minisitiri w'ingabo. Icyo gihe Rusagara niwe wari secretary general, umunyamabanga mukuru muri iyo minisiteri. Ariko uretse ibyo ndamuzi n'igihe, kuko hari igihe wajya gukunda wagendaga cyane mu gihe cy'intambara za Washington, za aho ngaho muri Europe no muri Afurika, kandi nkunda ibitabo. Rimwe na Kagame kuko twaragendanaga, rimwe yigeze no kunegura, kuko abandi babaga bafite amasanduka arimo ibintu, njyewe nahoga mfite isanduka yuzuyemo ibitabo. Rimwe nyine aho ngaho twanyuraga cyane cyane iyo twabaga turi hamwe na Kagame, abantu badashaka ko abantu batinda muri za security n'iki byose, ibyanjye rimwe na rimwe bigatinda kubera n'ibyo bitabo byabaga birimo. Kagame ngo ariko ibyo ugenda n'ibyiki. Ariko icyo mbyibukiye ni uko Rusagara niwe muntu, iyo nabaga nasubiyeyo wambazaga niba hari ibitabo bishya mfite n'iki byose, bimwe nkabimusigira. Rusagara ni umuntu ufite gutekereza cyane, kandi ugira ubwisanzure kuvuga ibyo ashaka kuvuga. Mbese ni umuntu intellectuel, general intellectuel, akivugira ibyo ashaka uko abishaka. Na Kagame ubwe utari umuntu wavuga ngo ni intellectuel, ahubwo urwanya aba intellectuals. Yigeze kuvuga muri disikuru hamwe, ndabyibuka neza, avuga ngo icyo akundira kuba perezida w'u Rwanda nta n'ikindi, ngo umwanya warimo ngo abikundira kuko ngo avuga ibyo ashaka, ngo agakora ibyo ashaka. Yaba mu byo akora ashaka, yaba aticaga abantu cyangwa se ngo abahemukire nk'uko nguko afunze Frank Rusagara na Tom Byabagamba. Ariko hari n'abandi bafunze benshi, n'abandi bafunzwe benshi cyane, barimo n'abaperezida ba perezida Bizimungu. Nuko nakoresheje harimo na murumuna wa Kayumba, ba Rugigana, n'abandi bo bagiye afunga nyine nk'aba Deo Mushayidi, abo ba Victoire Ingabire n'abandi. Iyo mbikoresheje nko gutanga urwo rugero. Ariko Rusagara kuko ari umuntu intellectuel uvuga ibyo ashaka, niba hari ikintu twese, cyane cyane umuntu wibonamo ko ari umuntu intellectuel, twese mbese cyari ikintu kitavugwa ariko twese tuba tuzi. Nanjye wakoranye na Kagame nka directeur de cabinet nyobora ibiro bye, no mu byo nakoze byose nakoranye nawe hafi ya ibyo nagiye nkora byose, niwe nabonaga mbese nubwo habaga hari abandi bo wakwita bagukuriye, ariko wumvaga ko umuntu utangaho raporo mu buryo bukomeye ni uwo nguwo, ni Kagame. Niko njyewe nibonaga no muri ibyo ngibyo ibyo nakoze bya diplomasi kuva muri 1991. Ariko twese abo ba intellectuel bose ubona hariya, kugeza no kuri uwo nguwo Titu ubona yirirwa yivugisha bene biriya byo avuga ati nkonda, no ku myaka agezeho. Umuntu agomba kumenya uko agendera ku magi iyo ufite ibyo ugomba gukorana na Kagame. Iyo muri iruhande, muri cyama, mu gisirikare, abantu bose bagomba kumenya uko bagendera ku magi.
icyo kintu rero cya Frank Rusagara icyo azira nta kindi ni uko ari we mbese ni bene wa mu intellectuals ibitekerezo bye arabyandika ibitekerezo bye arabivuga wabimwangira ukabimwangira waba ukunda ukamukundira cyangwa se waba wumva uvuga uti sinumvikane nawe mukamwajya nko muri debate ariko afite iyo mu cyongereza bakita fierce independence of thought and expression uvuga ngo umuntu mbese ushyira agaciro gakomeye cyane gahambaye cyane ku bitekerezo bye akabihagararaho kandi akanabivuga uwo muntu rero nta kuntu Kagame ashobora kumukunda n'imirimo yagiye abona imirimo agenda Kagame sinshaka kujya mu byo ubundi hari igihe njya nshaka kumugereranya n'abandi ariko uyu munsi ndi bubikore yamenyaga ukuntu twese abo ba intellectuel abizi neza ko tugendera ku magi akamenya ndetse aho buri umwe amushyira akawushyira umwe akamushyira hari undi akamushyira hari undi akamushyira hari akamenya ukuntu abajera tukagendera ku magi ari nacyo nanavugiye mu kindi kiganiro ngo nta mudictator wirema abantu bategekesha igitugu mu mateka y'isi yabayeho buri gihe abo bari iruhande baba bafite uruhare mbese kubagira uko baza kumera nuko kugendera ku magi kwacu kuri Kagame mu by'ukuri niko kwagiye kurema Kagame kugezaho bya bindi bavuga ngo umanika hagati wicaye wajya ukamanuka abanza ugahaguruka na Kagame nuko Rusagara rero we kuko ari bene wa mu intellectual uvuga ibyo atekereza akabivuga mu ruhame nibyo yazize nta bindi character ya kabiri rero nshaka kuvuga kuri Kagame kandi ifite uburemere cyane ni iyo ngiyo yo kuba anti intellectual icyo mfashe kugisobanura neza mu kinyarwanda Joseph anti ni ukuvuga ngo ni umuntu muri kamere ye urwanya aba intellectuel nibyo yes ni muri kamere iyo kandi ibyo ngibyo byo ni ibintu bimwe byakomotse muri NRA biraza bijya no muri RPA tukiri mu ntambara uretse ko RPF yari ifite igice kinini cy'abantu ba RPF n'igisirikare ntabwo bari aba intellectuel bari abantu mbese kuko intambara ntabwo ari aba intellectuel bayirwana nubwo amaherezo baza kuyobora bashobora kuyobora organization ariko ingufu zo kurwana no gutsinda ntabwo ziva muri ba intellectuel gusa ahubwo ziva uko abantu bakurikiye urugamba nk'urwo ngurwo urugamba rwa FPR rw'inkotanyi rwagwanywe n'abantu basanzwe kandi bavamo abantu b'ingeri zose ariko icyo gice rero cy'aba intellectuel mu by'ukuri ugiye kureba ubigeranye na za NRA wenda n'izindi zabayeho muri Afurika igice cy'aba intellectuel muri RPF no mu gisirikare cyari igice mu by'ukuri cy'abantu batari bakeya abaganga mbese abantu benshi barangije aya mashuri abantu ariko wajya kureba ugasanga no mu mvugo byatangiye muri NRA no mu ntuza no mu gisirikare cyacu cy'inkotanyi ugahora ubyumva abantu nk'aba intellectuals nkatwe habamo icyo kintu cyo kubaridikiriza cyangwa cyo kubavuga ngo ntabwo bashobora kurwanya ntabwo ba intellectuel ari abarwanyi ntabwo ba intellectuel bashobora kugira batya ariko icyo Kagame yari agifite cyane uretse ko ubu ngubu cyagiye kigenda gikura ariko muri character ya Kagame ni umuntu anti intellectuel icyo rero nicyo gituma ubona
ubundi abo twita aba intellectuals ubundi wakwibaza uti akamaro kabo muri society ni akahe? abo twita intellectual cyangwa se ushobora kwita babarirwamo n'abo abantu bamwe bita ba intelligentsia, iryo jambo naryo rikunze gukoreshwa, babarirwamo noneho n'iriya gurupu nini tuvuga ngo ni ba elite. Elite ntabwo ari ba intellectuals gusa, elite ni abayoboye igihugu, Kagame na Bakazura n'izo za Vuvuzera nka Batito, abo bose nyine bari muri elite. Ariko intellectual yo ni gurupu ntoya. Ariko ubundi muri society icyo ba intellectuals bakora usanga muri zo za university, usanga mu bantu bandika ibitabo, usanga mu bantu bari mu byo twita za think tank. Mbese bene iyi miryango y'amo abantu icyo bakora gusa ni ugutekereza n'ibitekerezo bakabishyira hanze, bakadebaza politike y'igihugu, bamwe bakajya no muri za ntuza mu itangazamakuru n'abandi. Ubundi icyo aba intellectuals bashinzwe ni ukubwiza ukuri abari mu butegetsi, abari muri power, abafite power mu gihugu. Mu cyongereza bakita speaking truth to power. Speaking truth to power ni ukuvuga kubwira abo bantu baba bayoboye igihugu mu nzego zitandukanye, aho mbese aho ubwo butegetsi bwikubiye, kubabwiza ukuri. Nta muntu rero utegeka nka Kagame ushobora gukunda bene abo bantu bashaka kubwiza ukuri, kuvuga ukuri, babwira abari muri power, cyane cyane abari mu power iyo barimo kuyikoresha nabi, bayikoresha gukandamiza abaturage, kwica abaturage, gufunga abaturage, kubuza abantu ubwisanzure ngo bavuge ibyo bashaka, bakore n'ibyo bashaka, bapfa kutakandagira ku mano y'abandi. Ariko nta muntu ukwiriye kumbuza jyewe Theogene Rudasingwa kuvuga ibyo nshaka no gukora ibyo nshaka niba bitabangamiye Yozefu. Kagame niwe wihaye iyo role yo kuvuga we ko afite uburenganzira bwo kuvuga ibyo ashaka no gukora ibyo ashaka, ahanini ababangamira n'abo baturage yakabaye avugira. Frank Rusagara rero ni ikimenyetso gikomeye cyane kuri iyo karagita ya Kagame yo kwanga icyo gitekerezo, kurwanya icyo gitekerezo ubundi gikubiye muri role y'abantu nyine ba intellectuals, kuvuga ukuri kandi cyane cyane bareba uko ubuzima bw'igihugu bumeze. So kuri Tom Byabagamba ikigaragaraga cyane cyane n'icyo ngicyo navuze cyo mu by'ukuri ntabwo Kagame ari we wa muntu ushobora kwishyira mu mwanya wundi ngo uvuge ati ese bite umugore wa Tom Byabagamba. Simvuga ngo Tom Byabagamba yakoze ibyaha ngo utazabimuhanira, ariko umuntu wese azi ko nta byaha byo Tom yakoze. Ukababaza umugore we, ukababaza abana be. Kuri Frank Rusagara hari ikintu cyerekana icyo kintu cyo kutagira ubumuntu, cyo kutagira kutishyira mu mwanya w'abandi, icyo kintu cyo kutagira icyo nise empathy nyine. Urabizi mushiki wa Tom Byabagamba nyakwigendera, umugore wa Frank Rusagara Christine, numvise ko ngo hafi hasigaye icyumweru kugira ngo yitabe Imana, kubasabye yasabye ko yavugana n'umugabo we. Urumva ni nko kuvuga ati nsigaje iminsi 7 ndashaka gusezera umugabo wanjye, n'umugabo we ngo amusezereho. Imagine ko Kagame yanze gutanga urwo ruhushya kugira ngo Frank Rusagara avugane n'umugore we. Ubukise
ubwo se umuntu nk'uwo nguwo ubwo wavuga ngo ubumuntu busigaye muri Kagame ni ubuhe? Really? Niba udashobora kwemera umuntu usigaje iminsi 7 ngo yitaba Imana ngo avugane n'uwo akunda n'umukunda kuri telefone gusa, n'ibyaba kuri telefone gusa ngo uvuge ngo bye, ubwo se iyo uwo muntu nubwo baguha ibingana iki, nubwo wategeka empire uretse gutegeka ako gafuna munengo twita u Rwanda ko yayogoje, byabikumariye iki udafite ubwo bumuntu, udafite icyo kinyabupfura, ahubwo ushaka kwerekana ubutindi burenze kamere. So hari icyo ngicyo cyo kuba adafite ubwo bumuntu, adafite iyo empathy, hari icyo cyo kuba anti intellectual, hari izindi za characters twagiye tuvugaho, ntabwo ndi bubitindeho. Iya gatatu nagira ngo mvugeho narangirizaho, nubwo hari izindi, hari byinshi byo avuga byo ibintu byo. Kagame ni umuntu wikunda cyane, n'ubuzima atesha abandi, akunda ubuzima bwe cyane, ariko akanikunda mu bintu by'isi. Ubundi wakabaye unatekereza uti nibyo koko hari ahantu abantu twavukiye mu bukene, tugakurira mu bukene, tugakorera mu buhunzi. Hari ibintu koko iyo ukiri mutoya uba wifuza utari ko wazampa icyo, wazampa imodoka, wazampa inzu yanjye, wazampa kwambara neza, wazampa umugore, wazampa abana nkabashyira mu ishuri. Ibyo byo birasanzwe, nibyo ku isi turavuka tukayizamo. Ibyo byose nibyo twifuza, bimwe tubigeraho, ntawe ujya ubona byose ibyo yifuza. Na Kagame ufite byinshi, no muri ibyo byinshi abaramo igihugu kandi kitari icye, abaramo abanyarwanda, akabareba ko ari nk'ibikoresho mu ruganda, ashyira ku ntuza hamwe, hanyuma bigaca muri urwo ruganda bikamuha abantu nyine ashaka guhindura za robots, zirirwa zikoma mu mashyi zitavuga, ahasigaye zigakora nk'uko abyifuza. Ariko nawe hari byinshi byo atazigera ageraho, nta mahoro azigera ageraho, ntibishoboka ibyo ngibyo. Kuko Kagame niyo umurebye, niyo wakoranye nawe isaha ku yindi, umunsi ku wundi, amasaha 24, Kagame nta mahoro afite na gato, nta mahoro afite na gato. Ntabwo rero abantu bagera kuri byinshi byo umuntu yifuza, ariko rero hari utuntu umubonamo wavuga uti kuki Kagame agifite utu tuntu, kandi reba imyaka agezemo, imyaka tugezemo. Iyo ugeze muri iyi myaka utangira gutekereza cyo kuvuga uti mfite gukora ibiki, ese abantu nzibukwa nk'umuntu uteye ute. Agira rero utuntu two gushaka utuntu two kwishimisha cyane, kandi dutuma akomeza gutekereza ko atatubona, ngira ngo aramutse atabaye perezida w'igihugu. Imwe mu mpamvu agomba gukomeza muri iyo nzira ni iriya mpamvu yo kuvuga ko guhora atekereza ati nishe benshi, nahemukiye benshi, ntari perezida ngo nkoreshe ubushobozi ndetse n'ibi bintu byo mfite nka perezida, iyi protection mfite nka perezida, ese namerane. Aba bantu ntibanyica. Ibyo koko, ariko ukabona rero muri utwo tuntu akunda cyane two kumva ko mbese ari ntabwo ari umunyarwanda usanzwe. Kagame yibara nk'umuntu mu by'ukuri, ni nk'undi muntu wavuye wenda ku yindi si, akaba ari aho ngaho areba abanyarwanda mu buryo abasuzugura cyane. Kagame asuzugura
abanyarwanda cyane, ariko muri ako kubasuzugura akaba yumva ko akwiriye kubavanaho ibyo kumushimisha muri ubwo buzima bwe. Kuko iyo urebye n'ubwo covid yaje ubu ngubu Kagame akagenza make atagishobora kugenda nk'uko yagendaga, ubundi yiberaga hanze akaza gusura u Rwanda, ariko ukareba nk'ibyo yakoraga, amahoteli abamo, indege agendamo, n'ubwo yize noneho kuzikoresha mu gushimuta abanyarwanda, ukareba mu nzu. Icyo mbihereyeho iyo karagita ya Kagame ko yivanamo ko ari undi muntu w'ikirenga, ntabwo ari umunyarwanda ahubwo n'undi muntu nawe yaje ameze nk'umuguverineri w'Abadage cyangwa se umuguverineri w'Ababiligi mu Rwanda, uretse ko batari bakize nk'ibye, wenda niyo baturukaga bari bafite uko babagenera. Ariko ukareba tugeze mu Rwanda, murebe amafaranga amaze kugenda kubaka ingo za Kagame, zaba ari zo bita ngo ni iz'igihugu, hariya aba mu Kiyovu twasanze akazu kari aho ngaho bita ngo niho Habyarimana yabaga, yaba iriya yo hari i Kanombe ko bagize museum, tucyajya twatekereza ngo ni ibintu by'ibitangaza cyane. Muze kureba ngo aho amafaranga y'igihugu yaguye ya Habyarimana, urebe ibyo bubatse Kiyovu, urebe amaloji, iyo za Gabiro, iyo za Gisenyi, ntaje amafaranga tutabaga dutanga amafaranga yo kubaka bene aho hantu hose. Ariko cyane cyane hariya muri Kiyovu, kuko bimwe mu byo nakoze muri icyo gihe gito, muri iyo myaka 4 nabaye muri perezidansi, kurangiza n'iyo nyubako nyine yo muri Kiyovu, ukareba aho hantu uko yahahinduye kugira ngo mbese abe nibyo koko abantu habaho perezida umwe mu gihugu, kumwubakira ahantu ari comfortable ntabwo ari ibintu bihambaye. Ariko iyo urebye ibyagiye bikorwa aho ngaho, naho yagiye, naho agenda hose, ugashyiramo na biriya byo bita ngo ni ibintu bye kuri Muhazi, n'iriya nzu yubatse umwaka umwe akoresheje Arab contractors, bubakaga iriya nzu ya Kimihurura kuri Minisiteri ya Defense. Urumva ko ari nabyo we kuvuga ngo nibye, ariko kuko byavuye mu by'abanyarwanda twishyuriye. Ibyo bintu byose iyo ubishyize hamwe ukareba ubuzima bwe n'ari amabizinesi twigeze kuyakoraho ikiganiro tuvuga yose, buri gihe harimo icyo kintu cyo kwikunda kirengeje, kitareba noneho inyungu z'abo banyarwanda, izo miliyoni 12 ahora avuga, yakabaye atekerereza, yakabaye akorera, ariko siko Kagame atekereza. Yikunda mu bintu binini mu buryo buhenze cyane, hari utundi tuntu duto kandi muziho ntabwo nakwirirwa nabivuga kuko byo biragayitse, ntabwo nabivuga. Nibyo n'ibyagiye muri iyo nzu ye, kugeza n'aho ajya kurara, n'aho arara, n'ibitanda araramo, n'iki byose aho byaturutse. Ntabwo byaturutse mu Rwanda, ntibyaturutse i Kampala cyangwa South Africa, ariko icyo ni ikindi. Inagira ngo mvuge gusa ko karagita ya gatatu mvuga ndangirizaho niyo ngiyo. Ubwo mu bindi iyo twagiye mu bya politiki tuvuga ibindi, ibyo kwica n'ubugome n'ubusahuzi n'iki byose ntabwo ari byo byanze. Ntuze kwibagirwa no kuvuga ko ari nko yibasira n'imiryango, umuryango wose uruye yavuze hari umwe nyine yikoreye ku mpamvu zinyuranye, agira gutya akareba mushiki we, akareba murumuna we, kandi kenshi baba bari mu nzego za leta, nawe ukabona bose arabikomye, bamwe abagiriye nabi ku buryo bunyuranye, bavana ku kazi, abakora ibi n'ibi, cyangwa se abatandukanya mu miryango, akayitandukanya.
aha ngaha rero nagira ngo ngire akandi kantu wenda nongeraho. Hari abavuga yuko mu byo Tom Byabagamba azira harimo uriya mukuru we David Himbara, nawe wigeze kuba mu mwanya nk'uriya wari ufite wo kuba directeur de cabinet cyangwa ibintu nk'ibyo ngibyo, kubera ko nawe yabaye umu intellectuel nyine akaba umuntu mu by'ukuri ushaka kuvuga icyo atekereza wigenga, ko Tom Byabagamba ashobora kuba yarabizize ndetse na muramu we uriya Frank Rusagara ibyo. Oya, ntabwo njya niko ntekereza, kuko na David Himbara nawe twarakoranye muri Presidence, ari abo bita Principal Private Secretary, yari umunyamabanga wa perezida. Ku bireba Tom Byabagamba na Frank Rusagara, umwe ku giti cye yari afite uko ahagaze muri society no muri iriya system bihagije bitagombye kuzira David Himbara, kuko David Himbara nawe ni umu intellectuel, nawe uvuga ibyo ashaka, ukora ibyo ashaka. Kagame yabanje rimwe na rimwe najyaga, David Himbara yaje ansanga muri Presidence, twatangiriye hamwe tubyubaka hamwe mu by'ukuri, ariko atazi uko ataramenya uko abantu bagendera ku magi iyo bari hafi ya Kagame. Urumva rero iyo wabaye umunyamabanga wa Kagame, niwe mu bantu bose bagomba kugendera ku magi, niwe ugomba kuba mbese uzi no kugendera ku magi kurusha n'abandi bose. Najyaga rero mubwira David, genza buhoro aho ngaho, genza buhoro. Rimwe na rimwe bakivugira uko ashaka n'iki byose, kuko nawe ni umu intellectual uvuga ibyo ashaka, ukora ibyo ashaka. Rimwe na rimwe turimo nkabona ukuntu mbese Kagame arimo kuzinga umunya, wenda David afite icyo ariho avuga, nkashaka ariko ndi kure nshaka nko kumukandagira ngo mubwire ariko wacecetse cyangwa se kuko niko abantu gukorana na Kagame. Simvuga ko ari karata nziza ibyo byo kugendera ku magi, muri nsubiza amaso inyuma nkabona ko ibyo bintu byacu hafi twese kugendera ku magi byashe nk'aho byemeza Kagame mbese ko ibyo akora akomeze, kuko ntacyo bizamutwara. Ntabwo rero kuvuga ngo gufungwa nayo yaba imwe muri factors, ariko ntabwo Tom Byabagamba cyangwa se Frank Rusagara bafungiwe kuko bafitanye isano na Himbara. Ntabwo ariko ntekereza njyewe. Naho icyo ngicyo cyo wari uvuze ko Kagame nyine uwo ahindutse akagirira nabi, aragenda akajya nyine nicyo kintu cyo navugaga cyo kutagira ubumuntu, cyo kutagira empathy, cyo kutishyira mwanya w'umuntu. Sinakoze ngo mvuge ingaruka z'icyo ngicyo, ariko ingaruka ni nyinshi, kuko iyo atandukanye nawe, abo mufitanye isano bose bagomba gufata icyemezo cyo gukomeza ngo bavugane nawe. Ninde se utazi iyo umuntu yavuye ku kazi mu Rwanda uko bimumerera? Iyo wavuye ku kazi ntagire umunsi narekeye aho gukora, najyaga ntwara abana ku ishuri Green Hills, ukahura n'abantu ubundi bahoraga bateye ipera bashaka kuvugana nawe, bakwifuza ko bavugana nawe kuko baguturaga ibibazo byabo, cyangwa se bashaka ko ubavugira kwa Kagame. Ugakubitana n'umuntu mu gitondo amaso ku yandi, yakubona agahindukira akagana n'iyo atajyaga. Buri muntu wese, iyo haba abavandimwe baba inshuti, iyo Kagame yaguhindutse, yabibasaba atayibasaba, bazi yuko bagomba gutandukana nawe bakakugendera kure, kuko bitari ibyo ngibyo nawe byakubayeho, baba bazi ko bizabagiraho ingaruka. Niko rero nibyo navugaga, icyo kintu cyo kubura ubumuntu, kuko udafite ibyo wumvikanyeho na Tom cyangwa se na Frank, abana babo barazira iki, abagore babo barazira iki? None se ko Kagame yatandukanye na Kayumba, Rugigana yamujijije iki? We wanafunzwe mbere ya Tom Byabagamba, n'ubu ngubu baguye mu buroko.
haracyari mu buroko. Abandi se twebwe ko umunsi twagize dutya tukandika Rwanda briefing, uretse ibyo byo kuvuga ngo byo kuducira imanza no n'ibindi, abantu bagiye abo badani n'abo bakuru ba polisi bose nibagiwe nuko yitwa, mwibagiwe izina, Rurayi uriya Emmanuel. Yes, bakirwa yewe n'umukecuru bivuge for the first time, abantu bize kujya bajya umuntu w'umukecuru ungana kuriya bakageza Nyagatare kujya kumutraumatiza. Umukecuru ungana kuriya, Kagame ufite icyo upfa nanjye upfa na Gahima, umukecuru ungana kuriya uba umushaka wiki ngo bajya kumubwira ngo azatwihakane, azabihakane. Umubyeyi se wihakane? Ubwo se Kagame nibyo tubimwigishe ngo Kagame uzihakana abo bana bawe umunsi bagize ibibazo, cyangwa se wagize ibibazo umwana yihakana umubyeyi yihakana umwana. Abantu bibutse kugenda bakajya kwa mushiki wanjye Doreen, baramuzi. Doreen yari second lieutenant mu gisirikare cya Uganda dutera, yanje n'imbere yarantanze kuko nageze mu rugo nigeze no kuvuga nsanga yagiye yanyandikiye akandiko ngo yatekereza ngo jewe ndapfa gasoni mama musigari ruhande murera, nanjye mfati yanjye na Gahima fatiye. Baramuzi muri NRA, muri RPA, yabaye muri icyo gisirikare yakivuyemo muri 1995 ngira ngo afite ipeti rya captain muri RPA. Baramuzi. Umunsi ngo twanditse Rwanda briefing nibwo bize kugenda abo ba Rurayi na badani, urumva kandi yari yashatswe na general. Yes, yari yashatswe n'umugeneral Nzaramba. Tekereza abantu bize Kagame na Kabarebe n'abandi kujya kubwira umugabo we ngo genda mute uriya muntu kubera ko abantu batuvuze. Bakiga kugenda abo badani na ntuza n'uwo nguwo Rurayi kujya bamuhamagara batuvuga ngo azadute, bafata passport bamuvanaho, bafata twa business yiberagamo yikorera, batumuvanaho bose bamushyira kuri surveillance hafi imyaka ingahe kuva na Joseph. Abantu batekereza gutyo kuvuga ngo kuko Kagame ufitanye ibibazo na Theogene na Gahima ngo ugende ujye ku mudamu umutesha umugabo, ugende umubuze kugira icyo akora, umufungisha ijisho, umuvaneho passport n'iki. Ubu si inyungu Kagame yumva yavana mu bintu nk'ibyo ngibyo ni iyi. Ariko ibyo nabivuze uranamprovoce Joseph, ntabwo nari natekereje ko nibyo bwa mbere mbivuga. Yes, ariko icyo kirakwereka. Ubwo nari navuze ibya Tom Byabagamba, nari navuze ibya Frank Rusagara, ariko nkizemo n'ibyo umukobwa mushiki wanjye, nkizemo n'ibya mama. Ubwo se abo bantu ni bantu ki? Ni ukuvuga ngo nta empathy na nkeya Kagame afite. Ni umuntu anti-intellectual, wanga aba intellectuals, kandi ibitekerezo nibyo byubaka igihugu, nibyo byubaka society, nibyo bituma igihugu gitera imbere. N'aba bantu bose mubona muri Amerika, wavuze ngo Amerika iturusha iki? Ntabwo Amerika iturusha ibitekerezo, ariko yashyizeho uburyo niyo babirwaniyemo iyi myaka 50 bamaze, niyo babirwaniyemo, ariko hari ibiba biraho abantu bamenyera
ko abantu bavuga ibyo bashaka bagakora ibyo bashaka. Muri ibyo bitekerezo nibyo bivamo kuvumbura, abantu bakajya ku kwezi, twebwe Kagame akitubara nk'ibikoresho muri urwo ruganda rwo yita u Rwanda. Nabonye hari n'ibitabo banditse ngo babyita ngo ni Rwanda Incorporated, za ndimi zo biga z'abazungu kandi batazi n'aho zanaturutse. Ngo Kagame ngo ni CEO, ngo hari umudamu wanditse igitabo ndagifite, ngo Kagame ni CEO ngo Rwanda Incorporated. Company se zina ahangaha Joseph ukuzize ko wize economy, company zo mu Bufaransa zubaka biriya bintu byo ubona mu Bufaransa, zubatse ibintu byo ubona mu Bufaransa n'ahandi mu bihugu bikize n'ahangaha bikomoka. Ikintu cyose cyakozwe ku isi gikorwa n'umuntu gitangira ku bitekerezo. Udafite igitekerezo nta kintu ushobora kurema, kuko ibintu byo tubona n'amaso yacu tugafata bigomba gutangirira mu bwonko bwacu nk'igitekerezo. Iyo icyo gitekerezo, iyo imitekerereze yawe ikiboshye, cyane cyane iyo iboshywe n'ubutegetsi bubi nk'ukuntu bimeze kuriya mu Rwanda, ubyibagirwe nta majyambere ashobora kubaho. Nta majyambere ashobora kubaho kuko amajyambere abanziriza mu bitekerezo byacu. Niho agomba kubanza gutekereza, gutangirira. Ibyo bintu, izo ntuza rero characters uko ari eshatu zo mvuze, zo kutashyira mu mwanya w'abandi ngo amenye uko abandi bahagaze, amenye uko abandi biyumvira, uko abandi bakwiriye gutekereza. Icyo kintu cyo kurwanya imitekerereze, cyo kurwanya intellectuals, anti-intellectualism, ikintu cyo kwikunda cyane ariko mu buryo buhambaye cyane. Nizo ntuza eshatu nagira ngo vugeho uyu munsi ndangirizaho, kubera ko ibyo byo iyo bishyize hamwe byerekana deficit, byerekana mbese kuba ufite icyuho, kugira icyuho. Yesi, nari ndimo gushaka iryo jambo icyuho. Kagame afite icyuho gikomeye cyane takabaye ngombwa, kandi n'ibyo byose byo maze kuvuga ntabwo mvuga ngo aba ari ibintu ngo niko wavutse, ngo niko ugomba gusaza, ngo nta gishobora guhinduka. Kuko iyo ugiye kureba hariho ibintu byinshi burya uko tuvuka, kuva uvutse kugeza igihe uzitabira Imana, hari ibyo uvukana bavuga ngo uba ufite mu majini yawe, uko mbese uteye muri za jini ziriya mbese zo twese tuvukana. Ariko ibyinshi n'ibyo ni influence ugenda uvana muri society y'urimo. Nta kintu kivuga ngo ushobora kuba ufite icyo kintu cyo kwanga aba intellectuals ngo ntushobora kukirwanya. Ntabwo wavuga ngo nta empathy ugira, ntabwo bivuze ngo ntushobora kwitoza kugira empathy, kukwishyira mu mwanya w'abandi. Nta kintu kivuga ngo urikunda cyane, ibyo koko twese nta muntu utikunda, ariko buri gihe ikintu kidufasha gusubira mu murongo ni ikintu cyo kuvuga ngo nyamara urushijeho kumenya ko n'abandi bafite inyungu, warushaho kureba aho inyungu zawe n'iz'abandi aho zihurira. Buri gihe nicyo bidufasha no muri za institution twubaka mu gihugu, n'amakompanyi twubaka y'ubucuruzi, na za leta twubaka, na za sosiyete sivili zibaho, no mu makommunite tubamo, ahantu hose buri gihe ugenda ubalansa icyo kintu cyo kuvuga uti inyungu zanjye n'izi ngizi, ariko hariho n'iz'abandi, zihurira hehe? Nicyo ngicyo nagira ngo Joseph uyu munsi ntarondogoye n'ibyo bintu uko ari bitatu nagira ngo ngire icyo mvugaho. Ubwo ibindi tuzakomeza tugenda twungurana ibitekerezo no mu bindi biganiro, ariko ibyo byuho uko ari bitatu
Kagame hari igihe mu bintu, hari igihe wibuka mu mateka yo twagiye dusoma tukiri muri za koleji cyangwa se mu mashuri mato, umwarimu watwigishaga atubwira uyu mu emperor w'abaroma witwa Nero. Uramuzi Joseph? Nero yego Nero. nko muri yabayeho ngira ngo kuva muri za 37 kugira ngo kugeza muri 68 sinibuka. Ari umugome bikomeye bihambaye. Ariko ntabwo we yanatangiye ngo ari umugore, ariko yabaye no mu emperor kubera ko nyine nawe yari abantu bakurira muri meri ibyo bintu nyine, utwo dutsiko dutegeka n'iki, burya haba harimo itiku ryinshi n'ubwicanyi bwinshi. Nyina ni uko yamushatse, yari afite imyaka 17 ariko yaje kwicana nyine. Nicyo nashatse kuranganza. Yishe nyina, yica n'abagore be babiri. N'abagore yego. Yica n'abagore be babiri n'iki byose. Ariko noneho baza hari term bavuga mu Cyongereza ngo Emperor Nero ngo fiddles while Rome burns. Fido ni bene ka kantu, ni akantu gacuranga. Fido ni akantu gacuranga, mbese ni nka wakagirira ni nka za gitari cyangwa se ni violon, ubanza ari violon mu Gifaransa. Ako ngako bakita Fido, FIDDLE. uze kugashaka. Ntabwo ari kamwe bacuranga bashyize ku rutugu. Akantu kenda kumera nk'ako ngako. Bavuze rero ngo kari ukuntu rero iyo abantu bageze ko bagira ibintu byo bavuga, yaje no kwibonamo ngo umuntu ngo mbese umupoyeti w'umuhanzi ngo kandi yagiye no muri za Olympique. Yes. Intore zirusha intambwe. Yes. Nka biriya nyine Kagame akunda ibintu bya basketball, bikamuhaguruta mu ndege akaza hano za California kureba imikino, akubaka na kiriya kintu cya arena, Kigali arena cyo bagira bene ibyo bintu bihambaye. Gutekereza ko ari mbese abakinnyi bahambaye cyangwa se yatwitse ariko na Roma kugira ngo abyitire abakirisitu, ni nka biya nabyo yirwa senya zabanye. Yes, ariko iyo ntuze rero. Yes. Ariko urumva mu gutwika na Roma kandi arwanya abakristo no kubyitira abakristo, niho iyo mvugo mu Cyongereza yatangiriye ngo Nero fiddles while Rome burns. Ngo Rome irimo gushya, Nero yafashe umwirongi. Ni nko gufata umwirongi ureba Kigali irimo gushya, hanyuma nyine ugacuranga kandi igihugu kirimo gushya. Ako kantu uzakibuke ngo Nero fiddles while Rome burns. Na Kagame rero yacurangaga iyo violon nyine mu gihe Roma yashyaga. Roma irimo gushya. Nicyo bavuga. Ndetse ni bene wa muntu yayikongeje. Urumva? Yes. Arimo amaze no yishe na nyina, yishe n'abagore be, afata umwirongi. Nero rero aracuranga, umujyi urimo gushya. Na Kagame arimo gucuranga muri ubwo bwikunzi bwe, muri uko kutagira ntuza. Kandi amaherezo azaba nk'aya Nero nayo. Urumva? Reka tubitege amaso turebe. Nibyo ngibyo nasorezaho Joseph. Ndagushimiye cyane rwose ko waganirije abakunzi baradishakwe, ukababwira ikibazo kiri hagati ya Kagame n'abantu benshi bari ibyegera bye, imico ye cyangwa ingeso ze. Mu by'ukuri ibyo birafasha cyane kuko uri umuntu umuzi. Nzi ko benshi babikunda, abanyarwanda benshi bakunda nyine nk'iyo wakoze ikiganiro nk'iki ngiki, kuko n'uwo murwana umuntu nk'uriya nyine, uriya mutira, uriya munyagitugu rwose ukora bupyisi,
abantu bagomba kumenya imiterere ye kuko kurwana n'ubutazi burya nabyo ntabwo urwo rugamba ushobora kuzagira aho urugeza. Ngushimire rero, ngushimire. Hari hashize igihe mu by'ukuri utaje mu biganiro nk'ibi ngibi ngo utange za anecdote ku buzima bwawe, ku buzima bw'uwo mutira umeze nka Nero nyine. Rwose hari hashize igihe. Ndabigushimiye mu izina rya bariho batwumva. Cyari ikiganiro Tombi Yabagamba na Frank Rusagara. Barazira iki? Kagame ni mu ntoki. Naho ubutare inshuti muduteze amatwi, ijoro ryiza aho bwije, amanywa rwose arimwo byose ibyo mwifuza aho bwakeye. Mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe n'umushyitsi w'imena ariwe Dr Theogene Rudasingwa. Nongeye gushimira.
Kayora, Nitambuka Tigi, Kayora, Nitambuka Tigi, Kayora, Nitambuka Tigi, Kayora. Tell me why you fight. Tell me why we fight. Tell me why you fight. Tell me why we fight.